ese urinde wabuze impamvu hano ku isi mugiza niwe yavuze neza yavuze ko abantu benshi baza kuri nosi kugira ngo barye banywe bagende wiba muri abo bantu baza ngo barye bagende kuko niko biri ahubwo shakisha ijambo ry'Imana uryanike umutima wawe kuko bizagutegura ibihe by'ubuziraherezo Imana yaguteganyirije wizanwa na hano kubaho ngurye ugende gusa ahubwo shakisha Imana amanywa nijoro umuntu rero ubonekera mu mwuka iyo uri mu ijambo ry'Imana iyo wuzuye ijambo ry'Imana niko umuntu nyabuntu reka turebe rero kenshi na kenshi hari ibintu biba ku bantu ibyo bintu bikubaho ibyo bintu wanyuzemo ntabwo ari wewe ibi bindangaciro yawe ibyo wanyuzemo ibyakubaye n'ibyakubayemo bikubaho birahita biragenda ntabwo rero bigomba kubiranga muntu yawe wituma ibyo wanyuzemo ibyakubayeho bibiranga muntu yawe wigenga byange kuko ubuzima burya buruta ibyakubayeho ibyo wanyuzemo wabinyuzemo birahita biragenda ariko uyu munsi urundi muntu waba mushya mu ijambo ry'Imana waba warihaniye waba waraciyemo ukaba warabirokotse ibyo bintu byose wanyuzemo ntabwo ugomba kuba irangamuntu yawe uri umuntu kubw'umwuka w'Imana ntabwo uri ibyo wanyuzemo ibyo wanyuzemo ni ibigeragezo wanyuzemo biraza birahita biragenda wibikundira byange yuko ibyo wanyuzemo bikubera irangamuntu iyi ni gihamya iyo uvutse mu bundi bushya uba umuntu mushya ibyo byose byahise ntabwo bigomba kukubera irangamuntu kuko ntabwo uri ibyo wanyuzemo ni umuntu umwuka w'Imana reka turebe imenyereze kwiga ibintu by'ubwenge bw'Imana kandi umenye urushaho kumenya uko wamenya cyane cyane ugendeye mu ijambo ry'Imana reka turebe we nk'urugero hari akazi ukora hari n'umurimo akazi n'umurimo biranyuranye akazi nako ukora kugira ngo ubeho muri ino si ariko umurimo nuwo uzerekana imbere y'Imana ibyo wakoze kugira ngo uzagororerwe ubugingo buzira iherezo rero nakubwira wituma akazi kawe kuri ino si kaba irangamuntu yawe akazi ni ngombwa ushobora kugakora kugira ngo ube muri ino si ariko wituma akazi kaba irangamuntu yawe kuko urenze akazi no kubiranga umuntu y'akazi mweweho harimo byinshi utarabona utarasobanukirwa bishakishije kuko uruta kure akazi ntabwo uri akazi wituma akazi kawe kabiranga umuntu yawe ahubwo shaka ijambo ry'Imana iryo jambo ryo rikuranga kuko nyuma y'ubuzima nibwo koko imirimo nyamirimo izagaragazwa ubwo twese tuzaba turi hamwe buri wese akinga urubanza ku byo yakoze n'ibyo yasabwe aribyo bizaduhesha icyubahiro n'ikuzo imbere y'Imana kuko twambaje Imana iteka ryose amanywa n'ijoro tudasiba kugira ngo nimenyekane kandi duharanire ikamba ry'ijoro murakoze rero Imana ikomeze ibarinde shalom shalom shalom.